Ni muri gengo yacu, teruye mucyo mwabashe mugere mwabakina cyangwa. Man, ibintu man bimeze bite? Imihanda yakomeje. Imihanda yanyereye wakina, ariko man njyewe mfite umuzigo kandi hari abapeti banjye nariye ko rukare bambwira ko bari buze gusumba. Man, ntabwo bari bumburire nk'inkende wakina. Ese washyizeho ifege man, umuntu akayigira ko n'ubundi umuntu amaze gucoma mu kanya? Iyi moto bari kubaherezaho kuko biriya biti byo mu bakire biza nta kintu bihagaze. Oya man, yishyireho ifege man, shyiraho ifege kubera urumva man mfite taka wakina Iyo ifege. baguye home kugira nyine ngo abameri badafite fokisawedi ndabatamo. Nyine bagaswere bari abantu bo mu gagari baba bafite ibiceri, nabo bazigurira izabo man. Uzitaka mfite man, we shyiraho man, shyiraho iyo boro ndagasumba. Mfite taka ya danger man, mfite taka. Umva agaswi se man, ko ndeba ibiriti ndagaswi nabyo byabaye nuza man. Fata sukari. Mfasha nose, mfasha umuzigo wanjye, mfasha umuzigo wanjye, umuzigo wanjye, umuzigo wanjye ndakubiye man. Ibintu bisanzwe nakoresha. Man, struggle. Uva murabura bwa bwa danger. Akira man, man, ifite itari sawa ndagaswi imiswi nawe urankorera. Bahari urangiye nta kintu nawukora ko wenda tutagiye cyane ngo tunanatinde ndetse se barazana igicwa. Baraza man, ahubwo reka gushyiraho ushyizeho ifege nta ribi, n'ubundi dukomeze baze tubatemo, nta bintu bya danger. Zana agaswere nawe utahita uyitobora, ndakuzi man. Wanayipanje ikaciye tukaba tuyihorera se ni abahungu gusa se baraza? Harimo ni bitch man, harimo ni waje kwijajara wakintu. Ziriya bice zo mu bakega ziba ziribwa n'abana maniji bafite amafaranga wenda nka ba busharije. Dore babaniga banjye wallahi wakibana. Ewa kapu kapu bari kakofero. Mizito wa baby. Ineza. Ako man, yishino uri cyana muhagaze warundi. Ibi ni ibisanzwe, ibi ni ibisanzwe. Ariko warasi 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 warasi. Aho ni karibu nyine mukavumo mukavumo yawe. Yicare man, yicare mwicare. Twari tuzanye ibiceri bikeya. Baby, ariko se mwicaze hano man, yicare hano. Man, icara nyine man. Muragenzwa n'iki se kagufi? Ko nababwiye ko ngewe ibintu mvugana namwe ari amafaranga gusa. Yego se. Oya twe ni amafari dukora nayo gaswera. Sibyo man. Ninde ububanije mwana? Mwabana bo mu ngagari nkamwe bo mu ngagari mamu sister. Man, wache kunkorera ku Man, byanjye. fashe natwe nyine tuba twatabaye. Ese kapwa amakuru y'imi. Mamuje mu y'amafari ngenda yaje. Se man, waturwanya nk'umuntu w'umusaza koko? Tuzanye pe. Ese we ninde ibyo bintu wabikubwiye man, igiye kongera Harya amafaranga? bagwita ngo ikima bagwita. Cyangwa umusore arashaka ikiryo man, aba bakaba baswera babagira nawe uri fuck. Aya man, Ese bari ko muri man fake. twashize ni ukuri. None se man, Nshaka reba ikibazo mfite hano hantu kimwe, njya nizaniye umwana none umusore atangiye kumufata. Umva se Mwana. baby, ase man, ahubwo si umu baby, ubundi se man, Wandekeye umeze ibyaha. neza se. Man, Hano hanakwikundiye man. Ese wamuyengeje man. Eh, man. Umva se, umva wagiswera, wagiswera. Wowe urashaka bagenzwa n'iki? Munyihere ikiryo cy'1000 mwana. 1000 gaswera, 1000 se man, 1000 man. Ese man, ni agaswera asangahe? Katurebe wa kintu. Kungenda agaswera ni agaswera Umva se. asangahe? 1000 man, inyende man. Inyende. Uramuheta umuhereze se. Urayifata warangije Abanyeshuri se. Naho n'abanyeshuri nka babiri. Mfitemo n'abanyeshuri Man, wowe kutari kunda barabanje. Ese waceka se ubundi wowe kandi yakuzanye? Se wamuswera mwamwanywereye aya mabyeri man ko muri Ndakwapushe tuzayigurisha 1000 mwana. Mujye mubigira silencieux man. Mujye mubigira silencieux. Yola man. Tugiye gusigarana aba bafite Bagacomba umucomoke nyine gace. Izo six. Birahwaniramo. Mukomeze ahubwo man. None se Mukomeze gaswere cyangwa tunabahome mwabakira. Bana ni muri gengo yacu, teruye mucyo mwabakira. Mugere mwabakira cyangwa munazana baroboye. Umva baby, umva barasi nakujomba no muri iyi baby. Ese ufite amafaranga wowe? Ufite amafaranga? Agafone se gake. Gashya tuzi. Ese man, mutuze mwumvikane mwese. Man, nyine mwebwe Ariko uretse ko ndi king njye. Umva nyine mbabwire. Tuza wakina. Mureke mbaze mbatemo amagambo. Tuza amazi. Ashobora kuvuga iki mazi? Tugiye gutegeka wowe. Tuza amazi. Akira, akira muhereze nyine.